31 ishize, harimo ikipe ifite ibikombe 22, indi ifite 7. Kuba two dufite ibyo 7, ari abarebeye kubwira ati kuba dufite ibyo 7 ni ku gatuza kacu, kuko turabizi biba buri gihe, turabizi ko tudashobora gutwara igikombe hatajemo imitego kugira ngo tugitware. N'ikimenyimenyi, reka nkubwire facteur imwe ibyo ituma iyo ngingo y'aba Rayon nyemera: nta muperezida n'umwe muri Rayon kugeza kano kanya wigeze atwara igikombe cya shampiyona ngo umwaka ukurikiyeho ngo akomeze kuyobora. Murabizi, iyo umuntu abaye successful agatwara igikombe, umwaka utaha baguhundagazaho amajwi, bakabwira ati turagutoye. Buri muperezida wese watwaye igikombe kano kanya ubu tuvugana, subira inyuma mu bikombe byose Rayon Sport imaze gutwara, bisubira inyuma, perezida atwara igikombe agahita yegura. Kubera iki? Agatuza kaba karashenjagaye, agatuza kaba karashengabaye, biba byarakomeye, gutwara igikombe hano ku butaka bw'u Rwanda n'izi mbaraga zindi tubona, izi mbaraga utamenya ngo zivahe, ukumva ngo abanyamupira ngo bagiye gufasha Polisi. Abanyamupira mwari he Polisi itsindwa? Polisi ko yatsinzwe na Nyanza, mwari muri hehe? Mu gikombe cy'Amahoro Polisi yatsinzwe na Nyanza ibitego 2-1, murabyibuka umukino ubanza. Bugesera iri kurwana no kumanuka, mwari muri hehe ko mutayifashije mbere hose? Mwibutse kuyifasha ari uko igiye gukina na Rayon? Etincelles imanika ibyapa hariya muri Kigali Pelé, itabaza umukuru w'igihugu ati nyamuneka turamanutse, nyamuneka nimudutabare, nimutugoboke. Mwari muri he banyamupira? Mwari muri he? Muje gufasha amakipe ari uko agiye guhura na Rayon gusa? Muje gufasha ibyo? Iyo ni shame. Buriya reka nkubwire, turabivuga tukabica hejuru, tukabica hejuru, tukabica hejuru, ariko ntabwo ushobora kuba club giant, ntabwo ushobora kuba club iremereye ku mugabane wa Afurika utsinda hanze y'ikibuga kurenza uko utsindamo imbere mu kibuga. Nta muntu ngenda gushinja, nta muntu nshinja, ndimo ndatanga ingero, ndimo nitangira ingero. Ntabwo waba ikipe nka Mazembe ukomeye utsinda hanze y'ikibuga kurenza uko utsinda mu kibuga. Abantu barakubwira ati hari ikipe imwe muri Congo, muri Zamburi, niyo nta mutoza waba uhari igikombe bagitwara, kuko akenshi na kenshi hari n'igihe bigeze kumara saison yose badatsinzwe, bakora icyo bita unbeaten, saison irarangira barangije birukana umutoza. Icyo kiba kigaragaza ko umuntu utsinda ntabwo ari umutoza, utsinda ntabwo ari umutoza. Niba umaze saison yose udatsindwa ukirukana umutoza, utsindwa ntabwo aba ari umutoza. No. Aka kanya umutoza wageze finali ya CECAFA uherukamo kera, umutoza uri ku mwanya wa kabiri, umutoza watwaye igikombe cy'Amahoro agatwara n'igikombe cy'Ubutwari, uramwirukanye, umuhaye akavagari k'amafaranga menshi inyuma. Ntikigaragaza ko umutoza utamubara nyine mu bikorwa bya buri munsi by'ikipe? Umutoza ni nk'icyitiriro hari, niko mbitekereza. Nta muntu ndi gushinja, nta muntu ndi gushinja, gusa nuko bimeze. So kuri Bugesera rero kamite mvaho. Ikipe ya Rayon Sport ku munsi w'ejo yakoze imyitozo, uyu munsi yakoze imyitozo. Nako igiye gukora imyitozo, kuko mu kanya gato ndaba ndi mu myitozo. Ndetse banatubwiye ko perezida, abaperezida, abayobowe na Ngoga Aimable Roger, abayobowe na Furaha Jean Marie Vianney, abarimo ba Kelly, abo ni abari gutegura uno mukino. Ndetse nabonye biyambaje na ba Haji Kanyabugabo, bababwiye ati nyamuneka mudusove. Haji yari ari muri famille yateguye umukino wa Rutsiro. Haji nta kintu tumubaza, ibye byararangiye. Tadeyo ibye byararangiye, yarawutsinze. Uwari uri kuri Polisi bamwita Prosper Muhirwa, ni visi perezida, nawe yarabaye terminé, yaravuze ati avuye mu ihembe ariko turayatwaye. Hakurikiyeho Bugesera. Bugesera ni iya Ngoga Aimable Roger, niwe uyoboye ino projet tugiye kwinjiramo, niwe uyoboye ino projet, niwe ujyanye abantu i Bugesera. Ubwo ni uko bimeze. Uyu munsi rero bagiye gusura abakinnyi mu myitozo, babemerere prime. Mu kanya gatoya turaba duhari, babemerere prime. Umutoza Rwaka Claude Professor aravuga iki kuri uno mukino? Ese Keve Muhire nka kapitene aravuga iki kuri uno mukino? Mwibutse Keve Muhire, abantu hatagira umuntu uboshya ngo afite amakarita. Keve Muhire shampiyona amaze gukina imikino 27, tugiye mu wa 28, afite ikarita imwe y'umuhondo. Nta makarita. Keve Muhire yabona amakarita ahuriye naya ko ari umukinnyi w'umuhanga uzi kwirinda amakarita? Abantu rero bavugaga ngo niba ngo barebe ngo yarujuje, ni uko bazi ko dinamo w'ikipe ya Rayon Sport ni Keve Muhire. Hari abantu benshi tujya twicarana mu kamwe ngo ntabwo mwemera Keve, ntabwo mwemera Keve. Akenshi na kenshi mujye mwemera umuntu munamushima ahari, kuko umunsi adahari uzabibona. Njye narabyiboneye kuri match ya Mukura, igihe Robertinho atsindwa bwa mbere yabuze Keve, turabibona, turavuga ati iki kibuga kibuzemo Keve, ibyuma biri kugenda bikocorana. Handi ibyuma ushobora gusiga za graisse ariko nta dinamo irimo, ntibyikarage, ntibigende. Keve niwe dinamo w'ikipe ya Rayon Sport. Buri mukinnyi wese wabura afite umusimbura, ariko Kevin nta musimbura pe, ntawe.